저버린 샤. 예수 심. 이제 umugisha utangaje wo kongera kubana namwe iki cyumweru cyose. Imana ihimbazwe. Wabaririmbira se mwamwikiriza. Ngaho ni muhaguruke gatoya. Wa musore se wari kuri sente aradufasha. Tugiye kuririmba karirimbo k'abapene. Kaba Pentecote. Imana ishimwe. Mukarotsa, mukarotse, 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 yotsa kamere, yotsa ibyaha, mukarotsa, mukarotse, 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 mukaraje, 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 aje muri twe, azanye impano, azanye ubumenyi, azanye ubushobozi, azanye kunesha, mukaraje, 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 mukarotsa, mukarotsa we, pomamashi, mukarotsa, mukarotsa we, mukarotsa we, mukaraje, mukaraje we, mukawera, azanye impano, azanye ubumenyi, kuvuga mu ndimi, azanye iyerekwa, gukiza indwara, iterambere, azanye kunesha, mukaraje, mukaraje we, mukaraje, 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 ni mukoma mashi, mukaraje. Mukaraje, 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 akora imirimo, atanga perimi, diporome, atanga abana, ashagaciro, ahesha ubumenyi, icyubahiro, mukaraje, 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 muhamagare, aziwe, muhamagare, aziwe, muhamagare, akore imirimo, mukaraje sha, mukaraje, mukarotsa, yotsiryohowe, mukaraje, uziko tuzakorana oya itere cyane itere cyane itere cyane nta mategeko bihana mumwishyiriza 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 uziko nabonye muri abapene namwe amen Imana ishimwe none numvise muririmba ntibinarenge niyo ki Imana ihimbazwe naje mvuga ntese mama barimo naho kumbi mwakoze ibintu byo kwirwanaho Imana nibaho umugisha Imana nibaho umugisha ngiye kuza rero muri iki cyumweru nigisha kandi ndirimba ubwo nje mu bundi buryo rero yego ngiye kuzajya nigisha kandi ngira gute nigisha kandi ndirimba Imana ibaho umugisha
tugende mu gitabo cy'abapene byakozwe n'intumwa. Iyi mikorofone bayikoramo akabaze mu bukeya niba bishoboka. Igitabo cy'abapantekote, reka mvuge ku kubatizwa mu mwuka wera ibice bibiri. Ibice bibiri byakozwe n'intumwa, mwahageze. Duhere ku murongo wa mbere twihute, muri abahanga ntabwo twirirwa dusubiramo ibice. Ibice bibiri duhere ku murongo wa mbere, mwahageze. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo, bose buzuzwa umwuka wera. Tuvuge cyane ngamera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Iryo ni iteraniro rya mbere ryari iteraniye hejuru. Iteraniro rya kabiri, muri Yerusalemu habaga Abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baturutse mu mahanga yose ari mu isi y'ijuru. Uwo muriri ubaye, abantu benshi baraterana batangazwa n'uko umuntu wese yumvise ba bandi bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose baratangara bati, mbese aba bose bavuga si Abanyagaliraya, mu yindi mvugo si Abaturesi, si Abaturage, none se indimi zacu zakavukire? None se ni iki gituma twese tubumva bavuga indimi z'iwacu zakavukire? Kandi turi Abapariti n'Abamedi n'Abanyeramu n'abatuye Mezopotamiya ni Yudaya ni Kapotogiya ni Ponto no mu Asiya ni Furugiya ni Pamfiliya no muri Egiputa no mu gihugu cy'i Libiya gereranya n'Ikureni n'Abaroma n'abashyitsi banyadini n'abakomeza idini yabo bambe b'Abayuda n'abakomeza idini yabo kandi n'Abakireti n'Abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Bose barumirwa bibayobeye, barabasanya bati, ibi ni ibiki? Abandi barabaseka bati, basinzihira n'Abaturesi binanga basinzihira, niba Abaturesi bo kwa Yesu w'i Nazareti batagira 12 basinzihira, ntimubyiteho. Ariko kari kabaye, tuvuge cyane ngame. Gatatu 11 Matayo, inyuma gatoya, gatatu 11 Matayo, ibice bitatu 11, gatatu 11. Ngeho ndababatirisha amazi ngo mwihane, ariko uzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi, ntibikwiriye ko mutwaza inkweto. Niwe uzababatirisha umwuka wera n'umuki n'umuriro. Amen, amen, amen. Reka mvuge ku mubatizo w'umwuka wera, ni inkuru zabazwe cyangwa zavuzwe n'umukozi w'Imana bita Dr. Luka w'Umugiriki. Yanditse Ubugira kabiri, yandika ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubwanditswe na Luka, yandika n'iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, acyandikira inshuti ye Teofilo. Arimo kubarira inkuru z'ibyo yabonye by'ibitangaza nk'umuganga w'umudogiteri kandi n'intumwa ya Yesu. Muranyikiriza cyane ngamena.
ni igitabo kigira amazina menshi gishobora kwitwa ibyakozwe n'intumwa cyangwa ibyakozwe n'umwuka cyangwa ivanjiri ya gatanu ya Luka cyangwa umutemeri wa evanjiri. Umutemeri ni umupfundikizo. Kubera iki bakise umutemeri iki gitabo? Nuko ari cyo kirimo imirimo y'umwuka iyo Yesu yasezeranyije intumwa muri Matayo, Mariko na Yohana. Ahangaha rero niho byari bisohoreye. Luka nibyo arimo kuvuga. Muranyikiriza cyane ngamana. Kigira abasitari batatu. Umusitari wa mbere cyangwa se umuntu w'ikirangirire ukivugwamo ni Petero, ugaragara muri ibi bice bibiri, akagenda akazimirira mu bice cumi na bibiri. Iyo ageze mu bice cumi na bibiri arazima, hakaduka indi nkuba yitwa Pawulo. Ahera mu bice cumi na bitatu umurongo w'icyenda akajyana iki gitabo akakirundura mu bice makumyabiri n'umunani. Hicomekamo undi musitari umwe bita Barinaba. Yicomekamo kubera impamvu eshatu. Yari afite impano eshatu. Impano ya mbere, yari afite uburyo, yari afite ubushobozi, yafashaga intumwa, yarazisponsaringaga, yari sponsor w'intumwa. Indi mpano ya kabiri, yari afite gushishoza akamenya impano ziri mu bantu. Mu Gifaransa babyita discernement, kuvangura impano ukamenya impano iri mu muntu. Ibi byatumye Barinaba yishomeka muri iki gitabo akavugwamo cyane. Muranyikiriza cyane ngamena. Niwe wajyanye Pawulo i Yerusalemu amupisonye asanze afite impano. Barinaba rero yari afite impano zikomeye. Impano ya gatatu yari afite Barinaba ni impano yo kunga, reconciliateur, umwunzi. Ngo yari azi kunga, yari azi kubona ibibazo by'abantu akabunga kandi abantu bagahura. Yari umuhanga rero. Ibi ngibi byatumye aba umusitari muri abagabo bihangange babiri, abo wa gatatu. Imana ihimbazwe, Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Luka rero arabara inkuru z'ibitangaza byarereye i Yerusalemu isa tatu. Arabibwira Teofilo mugenzi we. Aramubwira ngo Teofilo we, nabonye igitangaza, nabonye ibintu bikomeye, nabonye umwuka wera amanuka, kandi uwo Yesu yatubwiraga bikaducanga bikatugora kubyumva, ariko byasohoye mbireba. Hari umunsi wa Pantekote, kino kigiriki yari yanditse, hari umunsi wa Pantekote nkange nk'umuganga nari mpibereye. Abantu bari babaye nk'abasazi. Uwari kubona abantu ibyababayeho bari bameze nk'abasazi, nta kontorore bari bafite, bari bafite ikindi kintu kibayobora ariko mbaraga z'Imana. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Aravuga ngo hari saa tatu umwuka wera aramanuka. Teofila, icyo gihe cyari gikomeye. Haje umuriri, haje umuriri, inzira tigita. Ngiye kubona mbona haje umuriro ku mutwe wa buri muntu. Uyu muriro uje kumara iki? Uje gutwika logique. Iyo ushaka kuzura umwuka wera wikuramo logique. Inarenge uriwe uri simplifia kugira ngo umwuka wera abane na uyu muriro wari uje gutwika. Nabonye ku mutwe wa buri muntu abantu basaga 120 umuriro ubajya ku mutwe, uje kubaho ubwenge, umanukanye impano. Iyo umwuka wera aje amanukana impano. Muranyikiza cyane ngamena. Abandi bakomanta, abandi baryoshya Bibiliya baravuga pasteur ngo ni graduation yari yabaye, ni ingofero Yesu yari abambitse igaragaza section umuntu arangije, faculty umuntu arangije. Iyo barangije yerekana mu yandi maniversite, urangije comptabilité abafite kurere yambaye, urangije ubwenjenyeri abafite ibara yambaye, urangije ukiganga abafite ikureri. Uravuga turi yarangije ikiganga, ririya bara nicyo rivuga, ririya bara rya Rouge Bordeaux rivuga ibi n'ibi, ririya bara ry'umutuku ibara n'abarangije sexy n'iyi. Yesu yaratanze ingofero,
bari bamaze imyaka 3 n'igice biga niyo mpamba ama university yose biga imyaka 3 n'igice babiboneye kwa Yesu patise Yesu ko yigisha abantu imyaka 3 n'igice ntibafashe niyo mpamvu rero nawe yambitse ingofero abahungu be n'abakobwa be amashikumana yacu yarakoze graduation amaze kumanura izo ngofero zibambitse z'umuriro buri muntu wese yagize impano zitandukanye ururimi rujya ku muntu wese tafira nabonye ibitangaza izo ngofero z'umuriro bamaze kuzambara uwitwa Petero yaracomotse Imana ihimbazwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe dore ibyabaye hari iteraniro rimwe riri mu cyumba cyo hejuru kigihe hari amateraniro abiri icyarimwe hari iteraniro rimwe nasomye kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kane hari iteraniro riri hejuru mu cyumba cyo hejuru cy'abakristo 120 Tewofilo natangajwe nuko hari iteraniro rya kabiri Bishop waturutse Pamfiliya yari yazanye n'abayoboke be indimi zose zo munsi y'isi Bishop waturutse Frigia nawe yari yaje mu iteraniro ryo hasi waturutse Ponto nawe yari ahari yicaye mu mwanya we waturutse Roma nawe yaricaranye n'abantu be abaturutse mu giturage cy'i Galilaya nabo bari bahari abedini y'abayuda nabo bari bateyemo n'abikireti Tewofi bari baje ni mu kirwa cy'Ubugiriki bari baje n'abikurehe ni muri karitsiye ya Libya bari baje n'abi Libya bari baje hari haje abantu n'abi Pamfiliya n'abanyeramu bari bateyemo baje mu iteraniro ry'umuhango uko umwaka utashye bazaga kwizihiza umuganura ariyo Pentecote ya kera buri dini ryose ryari ryicaye ukwaryo riterana nta mwuka wera rifite riterana mu muhango w'idini gusa bahura n'abandi bana bambaye ingofero hejuru haleluya haleluya na materana abiri yateranye icyarimwe rimwe riri hejuru ryuzuye umwuka wera irindi ryaturutse indimi zose abanyeramu abiribiya abanyaroma abiponto abipafiriya abifrigiya abigariraya ngo n'amahanga yose ngo n'abarabu bari bateyemo bo kwa farawo abo muri irani na za irake bose bari bateyemo ngo nabo bari bagiye muri kiriya giterane amahanga yose yari yateyemo Tewofilo natangajwe nuko umwuka wera yamanutse iteraniro ryo hejuru rigakurura iryo hasi dore uko byagenze Imana yatanze impano zitandukanije umuntu akuzura umwuka wera ari mu cyumba cyo hejuru akarondora mu iteraniro ryo hasi babateje akajagari abayobozi hasi babuze uko bagira umwuka wera yarakontoroye umuturage w'i Galilaya yahuzuye umwuka wera akavuga mu rurimi rw'umuntu w'ikireti mu Bugiriki akavuga ikigiriki abati batisita batisita waturutse ikireti batisita nubwo waje mu idini uko umwaka utashye waje mu muhango ufite umugore wa gatatu batisita uri umusambanyi batisita batisita uri umusambanyi ejo warasambanye batisita n'umugore w'inzobe ihane waturutse ikireti karitsiye y'itwini mu mudugudu w'itwini ufite umwana witwa runaka ihane batisita bikavuga n'umuturesi wo hejuru batisita tiwe ati baramvuse ati numvise bamvuga hejuru kandi naraye mbikose none iri terano ribaye riti ku bundi twajyaga duheza ko twajyaga duheza bigenze bite akaburamo hari mu iterano ryo hasi undi akafatwa hejuru agafatwa nyamariro
umwana mushize hana yarakubona bagira ngo uri umutagatifu ihane waryamanye na runaka ku gitanda gisa gutya n'amashuka asatya urayaza rero imana iragushaka ngo wihane marira ati nanjye baramvuze turacikira hehe ko twigenje aho umwuka wari ageze abantu ntabwo baba ibyigenge siko mumurikiye abantu ntabwo baba iki ntabwo baba iki ntabwo baba ibyigenge undi agafatwa Dionisiyo uwa kambuca uwa kambuca wiherereye iri munsi y'igitanda mu icupa ry'ubururu ihane si uko wahamagawe waturutse i Libiya karitsiye yitwa runaka Dionisiyo ati nanjye baramvuze ati kandi nabikora nta n'umwe wari ubizi abapasitori dukoresha iyo rangaje kugira ngo mubyumve bayoboye idini ryo hasi bakabona abakirisito bibereye hejuru atari koko murangara bati mwebwe ntacyo mutubwira turumva ibyo hejuru iyo hejuru hategetse turakurikira amashyi ku mana yacu amashyi ku mana yacu data yemeye ducuranga inanga data arabyemera yeyeye data yemeye data yemeye ko ducuranga inanga data arabyemera kuducuranga inanga data aratwemera niyo mama niyo mama re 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 haleluya umwuka wera agakora imirimo hari ibihe bidasanzwe yari amadini abiri yateranye icyarimwe niruka wabwiraga Theophile hamwe ngo hari umunsi wa Pentecote mbona ibintu bitangaje nk'umudogiteri uwari kubona abo bantu buzuye umwuka wera nta kontorore yari ihari umuyaya yabyinaga imbere ya nyirabuja ati yumve yangiriye neza akajya imbere ya bosi mbese nk'ubu David ari bosi wanjye nta kontorore yari ihari kapurari akajya imbere ya fanta David ari bosi wanjye umva mpano uri papa mpano uri umuntu wese yabyinaga uko yumva ngo nta kontorore yari abantu bari bameze nk'abasazi penta bose n'ibisazi bati ngewe nk'umuganga baremeze nk'abasazi siko bari bambaye neza nabonye ibintu bimeze nk'ibisazi bifata abantu bizira igihe bishakiye bikagenda igihe bishakiye ndabifuriza kuzura umwuka wera iyo umwuka wera yaje umuntu yibagirwa ubu bosi bwe iyo umwuka wera yaje akora ibintu bitangaje aravuga ngo hari umunsi wa Pentecote iki ni ikigiriki yanditse bishaka kuvuga icya 50 centimes nabonye ibintu Theophile nabonye ibintu nigeze mbona ngo ni uko batangiye kubasanya bati ibyo n'ibiki bibaye ibyo n'ibiki byabaye abantu bati hejuru ahangaha hari ibihe byiza ni munsi w'umwuka wera muzagira ibihe byiza imana ihimbazwe ngo bamaze iteraniro ryose bamaze kurikura rirangariye hejuru batereka barimo kutubwira ibintu biryoshye baratubwira ibintu baratwibutsa imana yacu ya isirayeli imana ihimbazwe
ngo nuko barabagaya bagati basinzira none bishoboka basinzira ntabwo mwumva nibyo bavuga ntabwo mubyumva imuntu yuzuye umwuka wera hari igihe umwuka aza mu buryo nawe bugucanze hari umwana wigeze kuzura umwuka wera turi kumwe ndi mu masengesho ya korari yafashwe nk'umusazi yafashwe nk'akantu k'akarishi akantu katagira 12 ari umugabo tujye kubona tubona bavuze ngo ayiwe iyo yesu we papa yo ayiwe tutarasaze rero abaramanutse twari duhagaze araramba ayiwe nzakugira nte yesu we urakoze yesu umusazi abararambara ibimyira biraza abaho ngaho twiberamo ayiwe nibitofira yararimo guhabwamo inkwara ati nabonye umwuka wera manuka ibintu birahinduka kusura umwuka wera ngo barangije umwuka ahita acumura petero amubwira ati genda ubasobanurire agiye gusobanura avuga ati bagabo bene data ntago twasinze nk'uko mubivuga amanuka avuga ibyo bibwiraga ntago twasinze nk'uko mubivuga none ni isaha ya gatatu ibyahanuwe n'umuhanuzi Yoweli musome mu byanditswe bya Ancien Testament yuko mu minsi y'imperuka imana izasuka umwuka wayo none rero ntago twasinze kuko ari isaha ya gatatu ahubwo uru ni isezerano umwami Yesu yaduhaye nuko nimwihane mwihane namwe mbone kubarirwa ibyaha iyi mpano ntabwo ari yacu twenyine n'abana banyu n'abo umwanya muzahabwa kuri iyi mpano amashyi ku mana yacu ndabifuriza kuzura umwuka wera muzahabwa kuri iyi mpano wamaze kuvuga ubutumwa bwiza hihana abantu ibihumbi bitatu birapfukama iteraniro ryo hejuru ry'abantu bakeya ribwiriza iryabo hasi abantu barahembuka bibiliya yatubwiye ngo icyakora ndababatirisha amazi uwo ni Yohana ariko inyuma hari undi mubatizo inyuma hari undi mubatizo utarabatizwa ukwiye gushaka uyu mubatizo inyuma hari izindi mbaraga inyuma hari ibindi bintu yewe muri nibature inyuma hari ibindi bintu ugomba kugeraho inyuma hari ubatisha umwuka wera n'umuriro imana yacu ishimwe imana yacu ihimbazwe kuzura umwuka wera uyu mwuka wera aje agukorera garaduwesheni akuzanira impano aba bose ubona namwe ubwanyu uyu mwuka wera azanye ingofero azana impano zitandukanye imana nibaha umugisha mu izina rya Yesu ndavuze ngo imana nibaha umugisha mu izina rya Yesu mwuka wera arahambaye tuwufira bamubaririza inkuru rukayaranezere no kumwandikiriza inkuru mukawera turamukwiriye mukawera tubwira ibyenda kubaho mukawera aradukomeza aratwongorera mana yacu dufashe cyane kuzura umwuka wera abantu barimo kugenda bapromoka nta mwuka wera bafite bamaze imyaka myinshi mu matorero yabo ariko inyuma hari undi mubatizo nibyo narinje kukubwira inyuma hari undi mubatizo inyuma hari indi ntambwe watera imana ikakugirira neza imana ikaguhembura imana ikakurwanirira imana ishimwe imana ihimbazwe imana ishimwe iyo umuntu yuzuye umwuka wera amenya amakuru umwuka wera akora imirimo umwuka wera nanjye kongera kumubibutsa kugira ngo mushake izi mbaraga z'umwuka wera ndabifuriza kuzura umwuka wera muhaguruke dusenga imana mubatize umwuka wera ndabifuriza kuzura umwuka wera ndabifuriza kubatizwa mu mwuka wera imana ishimwe imana ihimbazwe imana ibaha umugisha tugiye gusenga imana ariko ikwiye kongera kwikabakaba ikwiye kongera kwisuzuma ejo nzakomeza muri iki gitabo nibiba ngombwa kereka hari ukundi kuntu bigenze ariko ejo nzakomeza ariko uyu mubatizo w'umwuka wera urawukwiriye yagukorera ibintu muri wowe wibingumba wicikanwa uyu mwuka wera aza muri wowe wamubatizwa muryamye wamubatizwa mutwaye imodoka wamubatizwa muri muturimo two mu rugo umwe ngo yigeze kubatizwamo nibyo rukayavuga ati nabonaga bimeze nk'ubusazi
yigeze kubatizwa amatetse kandi ingorane yaratetse mukungo mucyungo kwerabwa imana tuzanyuzuza umwuka wera mana abandi buzura umwuka wera uzanyuzuza umwuka wera uzira rero igihe ushakiye atetse rero n'umwuka arimo gukaranga udutoryi n'utuboga umwuka wera araza ibi bintu si ubusazi uko yagakaranze kwakundi baba baryoshya bavanga utudodo n'iki baba araje arakomeza sasa arakomeza arakomeza apo ararobora ibi bintu bisanze koko uyu muntu ntiwamuhugura kandi yarakomeje ivumbi nivare puri ivugira indimi ahagarukiye asanga yatetse n'igitabaho umwuka wera yazira igihe ushakiye uyu nguyu rero na wafotora uyu muntu akamukwereka avuga ati uyu nguyu rwose si umwuka wera ntabwo ari umwuka wera nzi umuntu yigeze kuzura umwuka wera atwaye imodoka twifashe mu mutwe tuvuga turashize birarangiye yavuze mu ndi mavankaha agera kuri santere hariya atwaye imodoka umwuka wera yaza yaza uri mu kazi mu biro yaza ugenda mu nzira yaza uryamye njyewe ndababatirisha amazi ariko hari undi mugabo batuza mu mwuka wera imana ntibaha umugisha mu izina rya yesu imana ntibaha umugisha mu izina rya yesu imana ntibaha umugisha mwuka wera ngwino tubane mwuka wera ngwino tubane mwuka wera ngwino tubane mwuka wera mana urakomeye tutafite umwuka wera ntabyo twakora twakwihingahinga twakora iyo byabaga ariko inyama n'amaraso ntabwo bigeza aho ushaka niko twari tumeze mu minsi yacu ya kera utwuzuza umwuka wera tubona imbaraga zawe tubona ukuboko kwawe umwuka wera yaje abatura abantu mu bwoba abaha impano zitandukanye abari abaswa baba abahanga abari abanyabwoba bagira imbaraga bagashira ubwoba bashira amanga data umwuka wera arateturura umwuka wera atanga ubumenyi umwuka wera tuba tunesha satani mu izina rya yesu ijambo ryawe riravuga ngo mbese abayuda barusha icyo abandi ngo barusha byasezeranijwe ibyavuzwe n'imana aba bantu basindukiye ahangaha nongeye kubibutsa umubatizo nongeye kubibutsa imbaraga izi mbaraga nizo zitunihira umwuka wera aratunihira ntabwo twatera kabiri abacu niko baririmbye ni ukugenda buke bukeya kugenda dushinyirije kugenda bugenda bucya udutereshe nta mwiteka genda mu ngo zacu genda aho dukora genda ku maseta aho twirirwa ngwino umwuka wera ngwino tuyobore tuyoboze umwuka wera abanyedini babaye benshi abaturutse iponto abaturutse igariraya abaturutse iribiya abaturutse ikurente amadini abaye menshi ariko uwiteka nyiringabo umwuka wera abaye mukeya nuko agira agahinda twuzuze umwuka wera twuzuze umwuka wera abantu buzuze umwuka wera bazagukorera batari ibigande bazagukorera banezerewe bazagukorera bishimye bazagukorera bayobowe batiyoboye tugukomeye amashyi tugushimira mu izina rya yesu amen.